Hanyuma umutoza turabona hano mufite ibikoresho bitandukanye harimo imiheto harimo turabona ibiti uyu mukino urashushanya iki ni iki mushaka kwerekana muri iki gitaramo Turashaka ko abantu bose bitabira iki gitaramo babona yuko itorere Nyamibwa tudakora umuco gusa ahubwo mu nsanganyamatsiko dufite yo kwizihiza abantu batuye muri aka karere kacu ka Huye niho turi bubereke yuko kera uko imirimo yakorwaga ariko bitari kuvuga ko turi bukoresha ibikoresho bya kera gusa ahubwo abantu bagomba no kubyigiraho ku mirimo mishya yo muri iki kinyejana uyu munsi wa none ikintu cya mbere tubahishiye ni umunezero ni ibyishimo ni ubukungu bw'umuco hano turi kumwe n'abaririmbyi bagize itorero Nyamibwa mwiriwe mwabaririmbye mwe Thank you.